Rwema ati umuryango mvukamo ndawuzi, ariko ngiye kukubwira ngo igisekuru cyanjye ndakizi 100% naba nkubeshye. Ariko nkawe mukuru wantanze kureba izuba kandi wantanze kugera mw'uyu muryango w'iki gisekuru nk'uko bivuga, uzi byinshi kundusha, wambwira. Nyirasenge aterura amagambo amubwira ati buriya Rwema hari ibintu witeranya. Hagati aho ngaho reka nisegure ku bantu bafite aya mazina ndi gukoresha, ni izina ryajemo uburyo bw'umwanditsi. Uwitwa Rwema cyangwa uwitwa Nkoranyamagambo, ndagusabye wamfura we ntibikujyane kure ngo bikuremerere. Munyakire neza kandi munyihanganire, ntibigire uwo bikomereza. Nta mutima mubi ndi kubivugana, biseguyeho rwose, kandi mumbe hafi namwe. Ntibabuze kuba twahuza amaboko kugira ngo dukomezanye mu nkokora. Nuko Nyirasenge akomeza kubwira uyu mwana we ngo nta muntu uvuka mu gisekuru cyacu wubaka urugo ngo rurambe. Iteka iyo urwubatse rumara igihe gito rugasenyuka. Uwo nuba wagerageje, ubundi abenshi bo barinda bapfa badashatse. Mu yandi magambo baragumirwa bagahera kwishyiga. Rwema ati kubera iki? Niko imbaraga z'igisekuru cyacu gitegeka. Harimo umwuka utatwemerera kubaka ingo zacu ngo zikomere, wirwa uzerera gutyo nka roho mbi. None se niba wumva ko ugiye kubaka urugo, wumva ko ari iki urushije so wanyu uriya? Reba so wanyu yashatse umugore, babyaranye abana 2 baratandukana, kugeza n'ubu nta wundi arazana. Reba uriya ukurikira iso ubwa 4, nta mugore yigeze azana, yarabyihoreye ku mpamvu zihariye z'igisekuru akomokamo. Reba uriya so wanyu ukurikira iso ubwa 3, gushaka yarabiretse. Rimwe na rimwe hari n'igihe yumva amajwi y'abasogokuru na sogokuruza bamubuza, bamuganiriza bakamubwira bati uramenye ntuzatatira igihango ngo ujye gushaka umugore wo mu yindi miryango ngo mutuzanemo, numuzana no gupfa uzapfa. Nyirasenge ati reba uriya nyogosenge unkurikira ubwa 5, ntaheze mu rugo. None se ubona ari umukobwa mubi ku buryo atabona umugabo agejeje imyaka 40. Va kuri uriya, reba uriya unkurikira ubwa 3, ntahora abenga. Ntiyanze gushaka ngo nuko umuri imbere nawe atarashaka, ngo azashaka ari uko uriya akurikira ari uko ashatse. Aho rero uribeshya